kijya gusa nacyo muri iki gihe. Mwibutse ko kirya gihe hariho abo bantu bafite iyo migambi yo kumera nk'abavuye ku Mana. Mwibutse ko n'iki gihe hariho igihe gikomeye aho abantu bashobora kuba atari ku bundi ibintu ndimo nibiki. Irango ni igihe kigoye kuko abantu bateye umugongo Imana, abantu bamaze kujya mu bidafite umumaro, abantu bari mu gahuge kadasobanutse. Uwasengaga yarabiretse, uwiyirizaga ubusa yabonye uburyo bwo kutiyiriza kubera yuko abantu bafite impamvu bashyiraho. None se ko twasengaga gutya, none se ko twagenzaga gutya, none yuko byaba biteye ubwoba n'agahinda uramutse uri mu bantu bakurikirana ijambo ry'Imana ariko nturyumve, ntumenye icyo rivuze. Nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyangwa ngateza ikibazo cyitwa uburwayi mu gihugu, iyo tuvuze ibyo bintu bibiri abantu babyumva nabi. Ariko reka nkubwire ngo ntiwigirire nabi yabambanywe n'abambuzi kubera wowe. Nindamuka nkinze hari igihe ukingiranirwa mu mukobwa, ukaba inkumi nziza, ukaba inkumi igeragezwa, ukaba inkumi yagerageje, ugakora byose, ariko wajya kureba ukabona ibintu byawe birafunze, ukabona birafunze batari ku bundi. Niki gituma nge nuba ijuru hari igihe ikirere cyawe gifungika kikifunga, ikirere kikifunga, ukabona ntacyo ukoraho, ugashora bikanga. Nuko Imana izi ko buri gihe cyose iyo Imana ikugabiye umugisha iguhera umugisha mu gihugu. Mwibuke no kunambara nta wundi muntu wundi uri bwikorera uwo muzigo wawe, ni wowe n'Imana yawe mugiye kuganira kandi ukayibwira ko hari ibintu nawe ukeneye ko bihinduka. Impinduka zawe ni umunezero kuri wowe, ni umunezero ku bawe, ni umunezero mu mutima ndetse n'ishimwe ku Mana. Ariko mbere na mbere ni wowe uri burwanire, ni wowe uri bufighting, ni wowe uri burwanire umugisha wawe, ni wowe uri ibibazo bigoye cyo ngaho nimutuze, dore umukiza araje. Nimwibuke munsi y'umurotemu isabira gupfa azira mutabara. Dawidi wari umushumba nimuhindura umwami, muri bene se bose nimuhe icyubahiro. Iyo ni Imana, niyo ni imbaraga, dore iyo ni ububasha kanije gutabara. Iyo ni Imana, niyo ni imbaraga, dore iyo ni ububasha kanije gutabara. Yesu ashimwe. Ndabasuje cyane bene data, abakunzi b'ijambo ry'Imana, abo tubana umunsi ku munsi muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo aho uri hose Imana iguhe umugisha. Ushobora kuba uri hafi mu gihugu cyacu cyangwa uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ariko ubasha kumva ikinyarwanda, muri make ushobora kumva ururimi tuvuga. Ndagira ngo nkubwire ngo tugwaye ikaze ku mwanya w'ijambo ry'Imana. Ngewe tugiye kuganira, nitwa Reverend Pasteur Moise Sudayigaya, ndabakunda. Hanyuma ndagira ngo twifashishe ijambo ry'Imana tuza kuganira, ariko tubanze dusenge. Mbone rero kukubwira ngo ihumure ry'Imana rikuzeho aho uri hose. Birashoboka ko uri ahantu babaye, uri mu gihe kigoye, uri mu gihe kitameze neza. Reka mubwire ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Mwifurije ko Uwiteka akuremera ibihe by'impundu, kabone nubwo Satani yari yaguteguriye umunsi w'amarira. Bityo rero nkwinginge kandi nguhendahende kutangirana natwe ukora subscribe kuko biratufasha, bidufasha kukugezaho ijambo ry'Imana mbere y'abandi, kuko iyo wakoze subscribe ubona notification ikiganiro kikijyaho, bityo rero bikagufasha kubana natwe. Ndagushishikariza kubikora kubw'inyungu z'umurimo w'Imana, ariko kandi nakubwira ngo ntago uzahomba, ntago uzahomberwa,
kubera yuko ntituzigera dutenguha Imana yaduhamagaye, nta nubwo tuzagutenguha wowe wemeye kubana natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, ahubwo tuzakomeza dusenge Imana ituremere uburyo butuma tubasha kugabura ibyayo mu buryo bungana nuko Imana ishaka. Reka rero dusenge Imana hanyuma dutangire twinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko twateguye kuganira n'abakunzi b'ijambo ry'Imana ndetse bari mu mwanya wo kuritega amatwi. Imana nziza turagushimiye, reka tuguhimbaze tugucire bugufi, abana bawe abaja n'abagaragu bawe turaguhendahenze ngo ubane natwe. Ngwino uyobore uyu mwanya, umuntu wese uzumva iki kiganiro azasubizwemo imbaraga, azagubwe neza, azahabwa ubuzima, azuzura umwuka wera, azakomezwe n'ijambo ryawe. Umucire bugufi Kristo kugira ngo uhembure imitima, uhembure ubugingo, abera bagubwe neza imbere yawe. Niho dukura ubuzima tugakira, niho tugubwa neza turi imbere yawe, tukakira imbaraga, tukakira impemburo. Niyo mpamvu ninginze kugira ngo uyu muntu ugiye kumva ijambo ryawe kimubera igihe cyiza cyo guhembuka, kandi kimubera igihe cyiza cyo guhembura abandi. Ndagushimiye ku byumvisho byakiriye kandi ugiye kuyobora byose mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana tugiye kwifashisha. Ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cy'ibyo ku ngoma, igitabo cy'ibyo ku ngoma, ingoma za kabiri, igitabo cy'ibyo ku ngoma za kabiri, ibice byawo 7, umurongo wa 13. Haravuze ngo nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanjye, bagahindukira, bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru. 1, bababarira igicumuro cyabo. 2, mbakiriza igihugu. Uwiteka himbaza. Umurongo ukurikiraho haravuze ngo uhereye none amaso yanjye azajya areba, n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu. Imana iduhana umugisha. Ndagira ngo mvuge iki ngiki, mbwire wowe unteze amatwi, nkubwire ngo Imana iri kukubwira ngo ni igihe cyo guhitamo no kumenya icyo ukwiye gukora, kubera ko ijambo ry'Imana ni imbuto itabora kandi ntabwo ribeshya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Mbibutse ko iki kiganiro cyo mu ngoma ni inkuru y'igihe Uwiteka ngo yiyerekaga Salomo. Hanyuma y'ibyo Uwiteka yiyereka Salomo, Salomo ngo Imana imubwira amagambo akomeye, kandi ngo yamusuye ninjoro. Aramubwira ati numvishe gusenga kwawe, maze nitoranyiriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Imana imubwira ko yarobanuye rwose. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ibihe bitaba biryoshye, ariko hari igihe cy'Imana kigera, Imana igafata umwanya wo kurobanura, igafata umwanya wo guhitamo umuntu cyangwa ahantu, igamije kugira ngo abakunzi bayo bagira ahantu bayishakira kandi bayibone. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu ubona bitwa abakozi b'Imana ntabwo bavukiye amezi 13 wowe ngo nurangiza uvukire 9. Oya, ahubwo igihe kijya kigera kubw'inyungu z'Imana, Imana ititaye kuri kavukire, Imana ititaye ku gihagararo cyawe, Imana ititaye ku mateka y'ubuzima, Imana ititaye ku byakubabaje n'ibyagukomerekeje umutima, ikakurobanurira kugira ngo uyihindukire cano, umuyoboro wo kwihuza n'abantu bayo. Amina. Ariko Mana ndafashijwe n'ukuri, uhinduke umugabura mwiza w'ibya Kristo. Imana ihimbazwe. Mana we,
iki cyari igihe cyo kugira ngo Imana irobanure aho hantu. Reka nkubwire, umuririmbyi yararirimbye ngo mu ntore azongera atoranye. Bivuze iki? Biravuze ngo niyo waba wararobanura, ntabwo biguhesha amahirwe yo kwicara ngo uregeze wumve ko wageze iyo ujya. Reka da, ahubwo bigusaba guhora wenyegeza itabaza ryawe, wenyegeza igicaniro cy'amasengesho. Kubera iki? Kubera iki? Bibiliya iravuga ngo musenge ubudasiba, kandi musengeshe umwuka iteka, mu buryo bwose bwo kwinginga Imana no mu buryo bwo guhendahenda. Imana ivuga aya magambo yari ishaka kubwira Salomo ibintu bikomeye. Cyari igihe abantu ngo bagiye ngo bahura n'ibibakomeretsa, ngo bahura n'ibibagora, ndetse ngibyo bintu bituma bamwe muri bo bareka Imana. Baravuga ati oya, kuyisenga no kutayisenga byose kimwe. Mbonera kukubwira ngo kiriya gihe nta gihe cyatambutse kitagira nge ntabwo numva ibyo ndimo. Ubundi ibintu wabireka ko mbona n'ubundi abantu bo mu nsengero babaye abandi, ko mbona bitwa abakozi b'Imana cyangwa abahanuzi babaye abayesikoro, uwabireka. Ariko rero nkubwire ngo iyo ni intwaro itaziguye ya dayimoni, kuko Imana yaravuze ngo musenge ubudasiba, kandi ngo muhore mukenyeye n'amatabaza yanyu ahore yaka. Yego, ijambo rikavuga ngo kandi muramenye ntimuzirengagize guterana kwera. Bivuze iki? Biravuze ngo nubwo byaba bimeze gutyo, guterana burya ni ukwera. Guterana ni inzira Imana yashyizeho. Ariko reka nkuhumurize, Imana yaravuze ngo nimureke urukungu rukurane n'amasaka. Niba wari utegereje yuko bizacayuka kugeza aho ababi, abesikoroka, abiba, abatubura, abashobora gusambanya abantu kandi bitwikira izina ry'Imana, abashobora kukugusha, tugiye tuvuze gusambanya bitabyumvikana ko ari abagabo, ariko hari n'abantu b'igitsina gore bashinzwe kugusha abantu b'igitsina gabo nabo biyeguriye Kristo. Ibyo ni ukuri. Ntabwo uzigera uba mu rusengero rutarimo bene abo ngabo, kuko urukungu n'amasaka bigomba gukurana. Ntabwo uzigera uba mu buzima udahura na bene abo. Reka da, ahubwo bene abo bigenda bite? Haba ingamba zabo. Reka nigarukire ku ijambo twasomye. Ivugana na Salomo iramubwira ngo yewe Salomo we, nindamuka nkinze ijuru. Ni ijambo rimwe rivuga ngo hari igihe ijuru rikinga. Hari igihe ijuru rishobora gukinga rwose, kandi ukamenya ko ryagukingiranye. Ayiwe, hari igihe rero tuvuga ubutumwa bitewe n'ukuntu wumva muri wowe byagutse bitubutse. Mani nabaro nyumve, hari igihe muri twe biba byagutse, ariko abo tubwira bikabagora, bikababera nk'umwijima, bikababera nk'ijoro ry'icuraburindi. Naje kukubwira se ko twateranaga gutya none bikaba bitagishoboka, urumva gusenga bitafite ikibazo. Reka nkubwira ngo izo mpamvu uri gushyiraho, ariko Satani we uguhiga naza nta mpamvu uzamushyiriraho, kubera yuko ntabwo ufite uruzitiro n'uburinzi bukurinda. Uzarindwa no gukiranuka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uzakomezwa no gukiranuka, agahato nibwo kazakuba kure, kuko Imana izarinda ubugingo bwawe, izaguhagarara kubera ko wakiranutse, kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome. Nicyo kizatuma Uwiteka Imana yawe itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe. Ndashima Imana. Talabini weri yaraste koberi yarasinema. Imana izatanga ingabo ku bwawe, ariko bitewe n'umubano ufitanye n'ijuru.
Imana intabara unyumve, Imana intabara unyumve, Imana intabara unyumve. Ntabwo ari umwanya wo kugira ngo wihugireho, ntabwo ari umwanya wo kugira ngo ubone umwanya wo kurangara. Ufite umwanya wo kwegerana n'Imana. Nindamuka nkinze ijuru, Imana igikinga yereka. Nindamuka nkinze ngakinga ijuru, ndagira ngo maze ubwire ngo ndashaka kukangurira kwitegereza. Buriya hari igihe rimwe na rimwe ibintu biba n'umuntu ntanamenye ko byabaye, bikaba umuntu kandi ari we nyirabyo ntamenye ibiri kuba. Kubera iki? Ubu se banyarutse mbirukanse, mwiruke cyane, munyaruke murebe muri Bibiliya. Muraza gusanga ahantu Bibiliya ivuga ngo ndashaka kwirukasa unyarukireyo. Uzasanga hari ahantu Yesu yavuze ngo aba bantu bafite amaso ariko ntibari bubibone, bafite n'amatwi ariko ntibari bubyumve. Ntekereze ko utari buze kuba muri iryo cyiciro, kubera ahubwo umva ukuri kw'ijambo ry'Imana, umva iki jambo rivugana nawe. Icya mbere Bibiliya yavuze ngo nindamuka nkinze ijuru. Hari igihe icyo bita imvura, ubundi iyo bavuze imvura bisobanuye umugisha. Imvura egare umugisha. Nindamuka nkinze ijuru, imvura ntigwe. Aho harimo amagambo abiri. Irya mbere, imvura y'umugisha hari igihe uyibura, ukayibura mu biganza byawe. Iyo ibiganza byawe biri gufata, iyo bayita imvura y'umugisha. Hari igihe iyo mvura y'umugisha uyibura mu rushako, ugasanga ufite urugo ariko namarira. Nindamuka nkinze imvura ntigwe. Hari igihe imvura uyibura mu rubyaro wabyaye, ugasanga uhereye ku wa mbere ukageza ku wa nyuma harimo ibibazo. Icyo gihe imvura y'umugisha, icyo bita umwero w'ijuru, amahirwe y'ijuru, guhirwa. Ni Yesu wenyine wanoreye guhirwa mu ijuru mu bwami bwe. Niwe ngabo yacu ihora idukingira, imyambi wa mubi aturasa. Niwe ngabo yacu ihora idukingira, imyambi wa mubi aturasa. Haleluya. Bityo nifuza nukuguma mu mukiza wanjye mwishe. Yarambabariye kuri wa musaraba, ndetse yabambanywe n'abambuzi. Yarambabariye kuri wa musaraba, ndetse yabambanywe ku rugo nk'abandi. Mane dutabara. Hari igihe bikinga, hari igihe bikinga, hari igihe yikinga, hari igihe imiryango yikinga, atari uko utagerage, ahubwo hari iyindi dimansiyo ugomba kwinjiramo. Hari ikindi gika cy'ubuzima ugomba kwinjiramo. Ugomba guhindura umuvuno, ugomba guhindura imisengere, ugomba guhindura uburyo ubana n'Imana. Ugomba alalebega yastikai idabo lakialama tidalome ngaridro eva kiabini to wiatipa. Ukeneye guhindura. Hari uburyo Imana igushakamo. Yenoza eleba gozi ya bikite lome efimo dobekia ista wezi kandole wotita so igere blai tokenemo ovekika so yetota ideza. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hari igihe byikinga, etokeshala etutalas etokeregra egozi kita obeketa zalairo evakita
otite sonere ekute tandoloya. Hari igihe byifunga bikifunga muntu akaba ati mbonye yuko Satani yahagurukiye ubuzima bwanjye. Hari igihe marembo yawe agafunga. Bibiri yavuze ngo nindamuka nkinze ijuru nagira ngo nkwibutse ko iyi Imana yakinze nta wagukingurira. Niyo ushizemo imbaraga biranga, ushiramo imbaraga bikanga, ukagonga urukuta. Bibiri yavuze ngo nindamuka nkinze ijuru, ariko abantu bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga. Ni inkinga ayo marembo. Abantu bitiriwe izina ryanjye bagaca bugufi bagasenga, nzabumva ndi mu ijuru nzabumva. Imana ikumve, Imana ikumvire, Imana ikubohore. Kandi reka nkubwire ijambo ryiza, nta muntu numwe wakingura ikirere Imana itabyemeye. Umwanditsi umwe yaravuze ngo iyo yimanye amazi arakama, ariko niyo yatanze yubika isi. Bivuze iki? Biravuze ngo mu ijuru hari Imana, kandi iyi Mana dusenga, iyi Mana twiringiye, iyi Mana dukorera, iyi tuvugana nayo, ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza, ni Imana ivuga bikaba, kandi yitegetse birakomera. Nshatse kukubwira ngo iki? Nshatse kukubwira ngo ca bugufi Imana igukingurire, kuko urufunguzo rwawe ruri ku Mana. Nindamuka nkinze ijuru, ndagira ngo waguke cyane, ubwire Imana ngo birashoboka ko ikirere ndimo ntazi ubwoko bwacyo, ikirere ndimo ntazi uko cyifunze, ikirere ndimo cyafasheho umwanya. Iki kirere cyanjye iyo ndebesheje amaso mbona gifunze, nkeneye ko cyifungura. Reka nkubwire inshuti yanjye, ikirere cyawe gifunze ukizi kundusha. Ikirere cy'ubuzima bwawe gifunze ukizi kuruta abantu bose. Reka nkubwire, ni wowe uzi aho ibyawe byafungiwe, cyangwa se ni wowe uzi ahafunze hawe. Kuko unge shobora no kukubwira, nkakubwira, nkongera nkakubwira, ariko sinageza rwose kungana n'umutima wawe. Umutima w'umuntu ntago wibeshya. Reka nkubwire, naho umuntu yakwizeza ibitangaza, ariko umutima wawe ntiwakwizeza ibidashoboka. Kuko umutima w'umuntu ntago wibeshya, ntago wibeshya. Ubu ikirere cyawe gifunze urakizi, ibyo abadayimoni bafunze urabizi, aho wagiye ukarakara bikanga urahazi. Ariko birayavuze ngo maze nindamuka nkinze imvura ntigwe, imvura ntigwe. Abantu ukabona uri mu bihe by'ubutayu, kuki nagerageje ko mbona ntako ntagize? Kubera iki ntubaka urugo? Kubera iki nakora ngo bigende? Ko nagerageje ntako ntagize? Ko mfite amanota meza, kuki diplome yanjye itabonye akazi? Ko mbona nanjye uburanga nk'ubwo abandi mufite? Kuki ntabonye umusore undambagiza? Ko ndi umusore nanjye wagerageje? Kuki ntabonye ubushobozi butuma nubaka urugo? Ko urugo rwanjye ntako ntagize ngo ndusigasire? Kuki abadayimoni bakomeza kurusenya? Bwira Imana ngo nubwo ikirere cyanjye gifunze, ezalo la cope edantodia, ko aba bana nabareze neza, niki cyatumye bahinduka gutya? Ko ntako ntagize ngo babe bazima, kuki bakomeza bagenda bahinduka? Ko nagerageje kubaha ibikwiriye byose, niki cyatumye bava mu mwanya wo gusenga no gukiranuka? Ni ijambo rimwe rivuga ngo ugomba kwicara ukikora icyo bita assessment, evaluation, ukavuga ngo ubundi ibintu byanjye bipfira he? Hari umurimbo avuga ngo genda usenge kandi wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ari Imana izagukiriza. Reka nkubwire, nubwo wagira ibintu wegamira, nta wagukiza. Ijuru ritagukijije, umva ubumeze nk'ushingirira amashu, ubumeze nk'uri gukora ikintu ariko kitazatanga umusaruro. Kandi nagira nkubwire ngo igihe cyose utaramenya ko ufite urugamba, biranakugora kumenya kurwana narwo. Ejo umuntu yarambaje yarambwira ngo kubera icyo abantu bageragezwa cyane kandi ari abantu b'Imana. Nanjye ndamubwira ngo ishuri ry'Imana n'ishuri risanzwe byose intego biba bigamije ni ukujijura umuntu.
ni ukugira ngo umuntu akire ubujiji. Ntabwo Imana ishobora kukunyuza mu kintu kitarimo inyungu zayo, ntibishoboka. Kandi ntabwo ariyo idafite ubuhanga n'ubuhangange ku buryo yakoresha umuntu ufite ubujiji. Irabanza ikakujijura, kandi kukujijura nuko ikunyuza muri iryo shuri ryo kugeragezwa. Abageragezwa nk'uko Imana ishaka ngo babitse ubugingo bwabo umuremyi wabo. Reka nkubwirire ijambo, warageragejwe, ariko reka nkubwire ngo hari naho Imana ishaka kugira ngo uhagarare. Kubera iki? Amahirwe ufite ni uko iyo uvugana nayo ari Imana ishobora byose. Reka nongerere ijambo, nta na rimwe Imana izigera iza mu kibazo cyawe utarayereka ko wakirambiwe. Ubundi ugomba kwibwira ngo ndumva bigeze aho nabirambiwe, Mana gerageza unshirireho iherezo. Kuko Imana iritegereza ikabona, irabizi neza kuba mu bibazo. Ariko se kukivuga ngo muyikoreze amaganya, kukivuga ngo musenge ubudasibaza, kukivuga ngo muyegere, nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyangwa ngateza ikibazo, maze abantu bitiriwe izina ryanjye nibaca bugufi bagasenga, nzabumva ndi mu ijuru. Ni ijambo rimwe rivuga ngo guca bugufi kwawe egare kumvirwa. Imana irakingura umuryango wawe ikumvire. Irya mbere ngo mbakize igicumuro, mbababarire igicumuro. Ubu hari ibintu byakinzwe n'umwanya uhagazemo. Kuki abantu bakabije kurangara? Kuki abantu bakabije kuba mu bidafite umumaro? Kuki abantu bafashe umwanya wo kwibagirwa Imana? Kuki abantu batera umugongo Uwiteka? Kuki abantu badashaka gushaka mu maso y'Imana? Kuki abantu bibagiwe aho Imana yabakuye? Kuki abantu batesheje agaciro imirimo y'Imana? Reka nkubwire, nubwo wabyibagirwa ukabyirengagiza, ariko Imana iri mu kazi, kandi Imana ni umukiza w'ubuzima bwawe. Ndashaka kugira ngo nerekera ku musozo nkubwire ngo harimo kwibuka iby'Imana yakoze, hakabamo no guca bugufi. Abantu bitiriwe izina ryanjye niba byumva bagaca bugufi, nzabumva ndi mu ijuru, mbakize igicumuro, kabiri mbakirize igihugu. Nsoza rero, ndakangurira umuntu wese witwa ko ari kunyumva kandi wumva ikinyarwanda, usenga kubw'ineza ndetse n'ibyiza by'igihugu. Ujye usenga, ariko unabwira Imana ngo ndasaba umugisha mu gihugu. Mbibutse ko mu bintu bikomeye Imana yaravuze ngo nugira umwete wo kwezwa n'uwo gukiranuka, ivuga uko bizagenda. Irongera avuga ngo kandi nimwihana mugakiranuka muzarya ibyiza byo mu gihugu. Kubera iki Imana ivuga ibyiza byo mu gihugu? Zirikana gusenga. Barokore bantu musenga, wowe uvuga kuza Imana, kuki utajya usengera igihugu cyawe? Kandi abandi bajyanurira ibibi disi. Ariko rero nkubwire ngo igihe cyose uhanuriye ibibi ku gihugu cyawe, burya ni nkaho uvuze ngo Satani ngukinguriye umuryango kugira ngo icuraburindi wari warashatse aho unyuze ukaribura urizane, hanyuma nanjye nirukanke mberabere mburaho mpagarara. Igihe cyose hari impagarara, hatari umutekano, hatari amahoro, udatuje, tudafite umugisha, umwero, tudafite iterambere, burya nawe bikugeraho. Ndagira ngo nkubwire ngo rero jya usengera neza igihugu. Jya umuntu wo gusengera neza igihugu. Jya ugisabira umwero, jya ugisabira umugisha. Jya ubwira Imana igihagarareho, uyibwira ngo hagarara ku nkiko z'igihugu, hagarara iburasirazuba n'iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Fata ufunge kandi ukomeze. Shoboza abayobozi kuyobora bayoboreshejwe mu bushake bwawe. Barinde kandi ubarindire umutekano. Ugasenga, ugasaba umwero w'igihugu. Ibyo bintu bigira umumaro, kuko ndumva nifuza ko ngewe nawe twafatikanye ukaba umwanya mwiza wo gusabira ibyiza igihugu cyacu. Mani guha umugisha, ndashaka ko usengana nawe kugira ngo umenye ko hari ibintu byakinzwe, ariko unamenye ko ijuru ari umwanya wo kugira ngo riguhe amahirwe yo kubikingura. Nta wundi muntu wundi uri bwirwanire iyo urwanira agaciro kawe, ni wowe urwanire gakondo yawe, ni wowe urwanire icyerekezo cyawe, ni wowe urwanire ayo mashimwe Imana yaguteguriye, ni wowe urwanire ikibanza cyawe, ni wowe urwanire akazi kawe, ni wowe urwanire urugo rwawe, ni wowe urwanire urwo rushako, ni wowe urwanire ibirori byawe, ni wowe uri burwane kugira ngo uvane mu biganza by'umubi umugisha wawe, nurangiza uzane ibyiza byawe ubyakire. Imana iduhane umugisha, Imana ikurebe neza nshuti y'umusaraba, Imana ikwiteho, kandi ucyumvira ijambo
bigutere gufata ingamba nshya. Ibihe byiza wari wararetse wongera ufata umwanya wo kubisubirana. Imbaraga wari waratakaje wongera usaba Imana izigusubiza. Umwanya wari waravuyemo winginga ijuru rigusubizemo. Guta agaciro Satani yagutishije agaciro, ubwira Imana ngo ndashaka kubihindura. Imana igira ibintu byawe ihindura mu izina rya Yesu. Imana iba umugisha, ndabakunda cyane. Shalom shalom. Reka dusenga Imana. Mana nyir'ubuntu kandi nyir'ubutware, umuntu wese wumvishije ijambo ryawe ndasenze ngo ahindurwe naryo. Baraga z'ijuru zimwubake, Mwuka w'Imana mukomeze, Mwuka w'Imana amutabare, Mwuka w'Imana muhindurira ubuzima, Mwuka w'Imana mutsindire cyane ibyari bimufasheho ijambo. Kandi guhera uyu munsi wa none amateka ye ahinduke. Nirukanye umwuka washubije abantu inyuma, umwuka wateye abantu uko bagwa, umwuka watumye abantu bibagirwa kuri umuremyi n'umucunguzi wabo, umwuka watumye abantu bagasinda ibidakwiriye, bakadamarara, abandi bakajya mu byaha by'ingeso mbi, abandi bakajya mu busambanyi, abandi bakajya mu bapfumu, abandi bakaraguza, abandi bagakora ibiteye isoni by'uburyo bunyuranye. Kangura imitima y'abantu bawe, wongera ubibuke, ubaneshereze, ubakize ivutu n'irari ry'ibyaha, ubaneshereze dayimoni wabagenzaga abaveho guhera none. Ndagushimiye kumva gusenga kandi kukijije imitima yabera kugira ngo bagubwe neza kandi babohoke, bakira ibyiza byo mu gihugu, bahinduka umugisha ku gihugu ndetse n'itorero. Urakoze kumvisha gusenga kandi kubanye natwe muri byose. Cyubaro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo abatari kuri Mos TV bakurikiranye ijambo ry'Imana handi, kandi ukaba ukeneye ko twakugira inama tukanagufasha, nguhe nimero ya telefone izagufasha mu gihe waba ukeneye ko tugufasha. Ni 0788 64 60 89, 0788 64 60 89. Hanyuma utari mu Rwanda, imbere y'iyo mibare tuvuze ushyiraho akamenyetso ko guteranya 25. Iyo nimero iboneka no kuri WhatsApp n'ahandi. Imana iduha umugisha, turabakunda. Shalom shalom.